What's up, Kigali, Rwanda? Ahangaha ndi kumwe nande? Ni G Taff. Yeah. Papa Vibe. Papa Vibe. Yeah. Yeah. Ngo bimeze bite se? Sha, wumve ngo meze neza cyane. Umwaka mushya muhire. Umwaka mukuru twese hamwe. Abantu bo kuri Arimba TV bansuhuriza. Ndababwiye ngo ndabasuje cyane, mbabwiye ngo kunda cyane. Yego. Yeah. Hanyuma se gri ndagira ngo umuntu uri kureba ino video urakaye, ufite agahinda, ushaka ukuntu bigenza muri bwa buryo bwawe basaseka. Icyo namugura cyo ni ikintu kimwe cyonyine. Ubu tuvugana ubundi Papa Vibe ubona umukobwa, umugore wanjye aratwite. Umukobwa wanjye agomba kuvuka akaza, nzamwita Prudence. Umwana wanjye rero mama we azajya kumukingiza, bafashe Prudence bayijyanye mu ibaga, mu kabaga k'umuhungu wanjye, k'umukobwa wanjye, na za papa wumva ntabwo umukobwa wanjye noneho kugira ngo byemere, umwana wanjye azaboneza urugo uwo munsi wa mbere, kwa kuvuga ngo ta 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 ta, zahita ajya kuboneza urubyaro.